Yaravuye ahantu i Karama ka Nyabusunzu, agiye kwa Randi Waridi Munyabiyonga. Reba, kuva i Karama ka Nyabusunzu ukagwa hariya i Mbuye mu gahinga, aduhinguka araza. Yari umugore muremure w'injunga, ahetse umwana ashoreye abandi. Agira gutya, uwo mafure bawumve, abwira ya nterahamwe agafaranga, imubaza aho aturutse, arababwira, ndamureba, abwira agafaranga ngo muherekeze sha. Yamugejeje haruguru gato, hepfo y'ahantu hitwa kwa Rwabahizi, barabakatagura mu muhanda. Twasanze umuvu w'amaraso. Ubwo bamaze kutubara, bati: "Ngaho mufite n'abacyure." Baradushoreye. Nasanze Mukamurirwa amaraso yuzuye umuhanda, asanga ba bana barakurikiranye. Baratunaniye, baraducyuye. Wa musaza agenda ambwira: "Yeee, nzakuzira ni ukuri, ntakundi." Nica amatwi, ndagenda. Bararyama hari ahantu basasiraga. Bamaze kuryama, nanjye sinigeze ntombeka n'akajisho. Nagize ntya, nkingura urugi buke ntaho kugira ngo bazampakire imodoka banjyane kunjugunya, bavuga ngo ni Igisenyi bazatujyana, ngo hari amabisi azaza kudutwara, ngo hari urwobo rwitwa Rwabayanga, ngo rwari rwaranze kuzura, bakagenda bajugunyamo, bajugunyamo abantu badapfuye. Reka nze wa musaza mucike, ndamucika. Nagiye n'ubundi sinagiye kure, nagiye mu masaka ye nirirwamo. Yirirwa avuga ati: "Nawe muzazanyicire." Yagiye, ndaramo, numva nta modoka yaje, ariko Inkotanyi ziricuma. Subirayo, yewe mba abantu ntabaje. Ati: "Nawe njya guhuririza ngo numve ko bazaza kubatwara abaje." Akaga rero nagize, habyutse hano tujojoba. Muri twa tujojoba rero, umugore we yaragiye akura uturayi twa Gashara, imvura yari yaratubabuye, akingura idirishya gake, ati: "Ngaho hata duteye kurya." Naho nagiye kunda, ariko ndavuga nti: "Ntabwo mbimubwira bumve uruhinja rurira, bankoresha icyo bashaka, ntabwo mubwira ko ndi kunda." Ariko umugore we yaje kubimubwira nyina, ati: "Cyane nabibonye." Ukuntu yaje aho azaniye utundi turayi, icyuma mba nkikubise hasi, ibyitwa ibise birya, ariko ndamuhisha. Umugabo yafashe igikombe ngo agiye kugura amavuta y'amamesa, inda irandya pe, irandya, irandya n'indi y'umubabaro yarandiye pe. Ubwo twaturaye, ibyo njugunyamo bidahase, ariko kumva numva harivugizaga haruguru y'inzu ye, numva yiruka cyane, acuye imbunda, ati: "Wa mugore we," ati: "Umva," ati: "Uri hano," ati: "Inkotanyi zaje zirimo zirabaga abantu zifunga." Nuko nyine za mpuha zabo urazizi ko bazivugaga. Ubwo mbona bafashe umufuka, bashyizemo imyenda, bafashe ibintu byose, nanjye ndahagurutse na bwa buribwe. Bageze mu muryango, bambona inyuma yabo, aracyakandeba ubundi buragenda. Aravuga ati: "Neza mu masaka, niyo yaba bene wanyu uzakira, nibataba nyine uzapfe, nta kundi." Nahise ndenganya gutya ku gakari, mboneza mu masaka munsi ya Kayinja y'incikane. Narahageze, nahamaze iminota mike. Mba ndabyaye, ariko ntabwo byoroshye. Maze kubyara buri kintu cyo kugenya umwana, none rero nkabona uzampe gupfa narabyaye rwose, none ndabyaye, none umwana warapfuye. N'ubundi twari dusanzwe tubyarana no mu rugo, natamukeye ku nsina ndazirika ngo amaraso yo gukomeza kumusubiramo. Maze kuzirika mbura urwembe rwo gutandukanya ya nyuma n'umwana. Nabayeho ndakomeza ndamureba, ariko namushyize mu gatenge nari niteye, ubwo nambaye kamwe. Ahantu mu nzu ya wa mugabo imbere y'urusyo, nagize gutya, nagiye wa mwana muto muri ya masaka, nsanga harimo akembe k'agace, ndagafata ndaza njya gutandukanya iya nyuma n'umwana, ndagerageza mbona baratandukanye. Nta tetanusi yabagaho, nta myenda yo kwambika uruhinja yabagaho. Ubwo ndahayemo haza imbwa y'igihomora y'igikoko, imbwa bigejeje mu gicuku igacana ijisho. Naho aho twari twiga aho ngaho hari ibintu by'imyanda ishaka kujya, imbwa igacana ntiwambwa urange. Ijisho ry'imbwa buriya nijoro risa n'itoroshi. Umutima warambwira uti haguruka aha hantu uhimuke. Narimutse, ya mbwa yarahahunahunye koko, ya mbwa ntabwo yangarutse iruhande. Nawe buracya amasasu avugira mu mpinga yambuye agwa hasi ku kinyambo, umusozi ari juu, nta muntu ugihari. Ntabwo twari tuzi n'amasasu, twabyumvaga iyo ngiyo. Nararasize wagira ngo amashami y'igiti. Nagiye kubona mbona umusaza witwaga Karerangabo, abo baho rero burya baricaga bakicisha n'ibihuha. Icyo kintu cyari gikomeye ni impuha, nazo bari bazifite zikomeye. Anguyeho ndikanga, mbese Karerangabo uwo uvuye ahabona hanze bimeze biti? Atumva rero bankoreye amasasu, ariko bankoreye amasasu ni abasirikare n'inkotanyi zazanye na Kanyarengwe zirica abatutsi. Ati inkotanyi z'intutsi ntabwo ziraza. Umva nawe ibyo bintu ni ukuri. Ati ngo ziri inyuma. Umva ibyo bintu. Ati nyenzi inkotanyi zo ntizirahagera. Abana ndapfuye koko. Karagenda kari gafite ubwoba, ariko nanjye ndavuga nti kagasaza karabwira abantu baze banyice. Ndongera ndahimuka ngana hafi y'agashanga, hari amazi, agahinja nkarambika hasi. Twakirijwe n'amasaka n'ibishyimbo byanyuze, maze kugashyira hasi nca igitikatika cy'iteke. Umuntu umaze umunsi abyara ataragira ikintu ashyira mu nda, ndadaha amazi ndagotomera ndayahaga. Ndangije nterura akana njya muri bya bitikatika by'amateke nicaramo. Maze kwicaramo umutima urambwira ariko hari umuntu Liberata n'uriya mugore wa Fideli Tereza ko bari kwa Nasiforo mujya muri ya nama, ariko ya nama nayisimbutse. Wumva ukuntu bagiraga ibihuha, hari ikintu nasimbutse kandi gikomeye. gikomeye. Baravuze ngo nibatwambike ubusa, barebe ngo vive Kigeli.